yamanuye ipantaro arimo aragira yishingikirije akabuye noneho agira akora akazi nyine ku nka ariko rero urukundo ni impumyi yenda yasanze ariko ariyo yarakunze wowe bishobora ko ari ukukunda inka rwose nirwo rukundo umutima we niho urukundo wamushyiriye naje akirangiza rwose intoki zikiriho imyanda yabwiye abantu ko yabikoze ngo iriya ngo ikoze kabiri nayo ikoze kabiri natwe yabitubyiye uvuga ko yafashe umushumba we amusambanyiriza inka ni Rukundo Theogene wo mu mudugudu wa Munini mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana ni mu karere ka Ruhango haraho naringane noneho we yari yagiye kwahira noneho haraho tubika urufunguzo munsi y'ikiraro ngiye kurureba noneho nje ndungurutse mu kiriya cyanzu mbona inka arimo arayihanagura n'utwatsi mbona akuyemo intuza yayishyiramo ubwo mpita njye kureba umwana aho yahingaga ni ngwino urebe nawe araza asanga bimeze gutyo narindi guhinga hari hepfo noneho umusaza ajyaza anakira nsanga yamanuye ipantaro arimo aragira yishingikirije akabuye noneho agira akora akazi nyine ku nka ariko rero urukundo ni impumyi yenda yasanze ariko ariyo yarakunze wowe bishobora ko ari ukukunda inka rwose nirwo rukundo umutima we niho urukundo wamushyiriye naje akirangiza rwose intoki zikiriho imyanda uba ahandi ni mu rugo rw'uyu musaza avuga ko iyi nka ye uwo mushumba yemeye ko yayisambanyije inshuro ebyiri ari nayo yamufatiyeho arimo arayisambanya iriya ngo yayisambanyije ubugira kabiri n'iyi ngo yayisambanyije ubugira kabiri yabwiye abantu ko yabikoze ngo iriya ngo ikoze kabiri nayo ikoze kabiri natwe yabitubyiye hehe namabajije ese uyikoze ubugeze nka kangahe ati ni ubwa kabiri ndamubaza iriya yo haruguru se nayo warayikoze ati narayikoze niyo ngiyo urayikoze ati ntariko se wumva yikomereye bite ati nta kundi byagenze nuko nguko nta kindi yongeragaho baravuga ko uwo babonye asambanya inka bamufashe nyuma akabacika bakifuza ko inzego zibanze zabafasha kumushakisha hanyuma yaboneka bagasuzuma niba nta kindi kibazo afite bibaye byiza bamugeza kwa muganga bakamusuzuma mu mutwe kuko ubundi se ko ari muzima yari hato ari muzima n'ubundi yakoraga hano ari muzima n'ibyakoraga byose ari muzima ega muri twe uko twamubonaga ni umuntu udakunda kuvuga nta mukobwa yegera n'abahungu bagenzi be ntawavugisha tugomba nyine kuba inzego zamushakisha bakamujyana mu nzego z'abavuzi bakara ko hari ikibazo afite cyo mu mutwe ku ruhande rw'akagari ka Buhanda umunyamabanga nshingwabikorwa wako Mukamazi Impaka Marie Grace abwiye TV na Red One ko iki kibazo cy'umushumba bikekwa ko yasambanyije inka ngo ubuyobozi bw'akagari bwakimenye gusa ngo nubwo yacitse abaturage ngo burabafasha kumushakisha ahasigaye ngashyikirizwa inzego z'umutekano zisuzume ikibazo afite gusambanya amatungo biri mu bigize icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda gusa aba baturage bo mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango bari guhamiriza TV na Red One ko ari ubwa mbere bumvise ko umuntu yiyemerera ko yasambanyije inka muri uyu mudugudu no muri aka kagari muri rusange bagakomeza basaba ko aramutse afashwe inzego zibishinzwe zabafasha agasuzumwa niba nta kibazo afite ndi Daniel Dushimumuremyi mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango.